navukiye Nyamata nk'uko bari bamaze kubivuga itariki 10 z'ukwa 11 1958. Ababyeyi banjye njye mfura n'iwacu bari mu bakristo ba mbere muri Bugesera. Paruwasi ya Nyamata nibwo yari igishingwa. Data yari umwarimu amashuri agitangira Nyamata, ikaba twari dufite ubuzima butekanye. Ibyo nibuka kuko nanjye nari nkiri muto, ariko imyaka yakurikiyeho ni ya myaka nyine y'amateka y'u Rwanda 59 abantu bahungiye mu Bugesera Nyamata, abana n'abantu bahunze bavuye cyane cyane mu bice byo mu majyaruguru. Mu Bugesera niho hari hakiri agahenge ariho bashobora guhungira, ariko birakomeza. Noneho ibyari byarabaye handi no mu Bugesera birahagera, biba ngombwa yuko duhunga tujya i Burundi. Nari umwana mutoya, duhungira i Burundi mu nkambi y'Imurori, baza kutwigizayo mu nkambi y'Imushiha yari iri kure y'umupaka w'u Rwanda nk'uko itegeko yabigenaga. Niho natangiriye amashuri. Rero twaje kuhava tujya i Bugande, tuvuye mu nkambi none i Bugande tujya mu byaro byaho, aho nagiye nkomereza amashuri buhoro buhoro mu mikoro makeya y'ubuhunzi no kwimuka natari iwabo, ariko ababyeyi banjye bagakora ibishoboka byose kugira ngo nshobore kwiga. Ubwo rero Bugande niho nakomereje amashuri abanza n'amashuri yisumbuye mu seminari ntoya, kugeza igihe noneho nkomereje no mu seminari nkuru. Ubwo Bugande naho hari haje intambara zakurakaho Idi Amin. Ubwo noneho njya nkomeza muri Kenya, bariho ndangiriza amashuri yisumbuye, abari naho njya mu seminari nkuru. Ariko nyuma ya filozofi, aricyo cyiciro kibanza cyo mu seminari nkuru, igice kimwe cy'ikiciro cya kabiri ari masomo ya teologiya. Icyiciro cya kabiri nkigeze hagati nibwo nagarutse mu Rwanda muri 1988. Noneho nkomereza mu Nyakibanda ndangiza 1990. Ubwo hawe ubupadiri ryari? Naho ubupadiri muri uwo mwaka tariki 8 z'ukwa 9 1990, n'igihe Papa Mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri yari ari mu ruzinduko mu Rwanda. Kimwe mu bikorwa yakoze rero by'urwibutso rw'uruzinduko rwe nuko icyo gihe abari barateguriye guhabwa ubupadiri n'ama y'abepiskopi yemeje ko tubuhabwa na Papa. Ubwo rero muri iyo minsi y'uruzinduko rwe yahageze itariki 7, ariko wa gatanu buraki itariki 8 ku wa gatandatu Kabgayi ahitwa Imbare, abari baduhera ubupadiri. Buracya tufatanya nawe kuvuga misa Kigali hariya Nyandungu, hanyuma bukera taha. Guhabwa ubupadiri na Papa bivuze iki kuri mwebwe? Ni umugisha ukomeye, kuko nibwo bwa mbere u Rwanda rwari rusuwe na Papa. Noneho bigahura nuko natwe twari turangije seminari, tugeze igihe cyo guhabwa ubusaserdoti, kabuduha amateka yacu, amateka y'umuntu cyangwa n'amateka muri rusange. Nemera ko agengwa n'Imana, kandi mu Kristo wese haje ko nta wundi muntu uhikerekeza amateka araturenze twese. Kuba rero nararangije nyuma y'uko kuba mu mahanga, haza kugaruka nkarangiriza mu Nyakibanda, bigahura nuko Papa bwa mbere mu mateka y'u Rwanda, kandi ko icyo cyemezo cy'inama y'abepiskopi gihuza nawe n'icyifuzo cy'akemera. Ibyo byose ni ibintu ubona ko hari izindi mbaraga zibigenga zikabihuza, ntabwo ari ibintu umuntu yipangira bavuga ngo nigiye ubyigejejeho ko nabipanze niko bigenze. Ngo rero mbona ko ari umugisha ukomeye, ariko kandi nkesha Imana nishimira. Noneho rero nta nubwo ari na Papa gusa, ntabwo abapapa bose ari abatagatifu.
umutagatifu muri kiliziya gatolika, ariko kandi no mu bemera bazi iby'Imana ni bake cyane bagira kuri urwo rwego. Bivuga umuntu wabayeho mu buzima bw'intangarugero, yabayeho mu buzima bw'intangarugero, ushobora kugira icyo yigisha abandi, kandi ni umuntu wegereye Imana ku buryo tumwiyambaza mu byo dukeneye dusaba Imana, tukaza kubona igihamya cy'uko yatuvuganiye ku Mana kandi icyo dusabye ku buryo bwa muntu kigaragara ko ari igitangaza. Nuva rero ngo ni umuntu tureberaho, nanjye wankomeje ndeberaho kandi niyambaza ndeberaho urugero. Ubwo umaze guhabwa ubusaseridoti, urugendo rwakomeje rute mu mirimo itandukanye wagiye ukora nk'uwihaye Imana? Maze guhabwa ubusaseridoti nahawe ubutumwa mu seminari ntoya y'Indera muri 90 mu burezi. Nari nshinzwe amasomo nigishaga Icyongereza. Nyuma y'imyaka 3 bantumye kujya i Roma kwiga kugira ngo niyongere ku bumenyi nzashobore kujijura abandi kurushaho. Njya rero kwihugura muri teologiya ubwo kuva 1993 mu kwa 9, kuvuga ngo jenoside yakorewe Abatutsi yabaye. Maze amezi make ngiye i Roma, niga kaminuza twa Alfonsiana, ndangiza impamyabumenyi ihanitse n'iy'ikirenga doctora. Narangije mu ntangiriro z'99 ndagaruka. Ngarutse rero nabanje guhabwa ubutumwa kuyobora Caritas hano mu mujyi muri Arkidiocese ya Kigali, nkabifatanya na Komisiyo y'Ubutabera n'Amahoro yari iri mu gutangira imbaraga. Nyuma kuva 1999 kugera 2005 nahawe ubutumwa bwo mu burezi, nanone kuba umuyobozi wa seminari nkuru ya filozofi Kabgayi. Mpamara umwaka 2006 banyohereza mu seminari nkuru ya Nyakibanda. Kuva 2006 kugeza 2013 aribwo nyiri ubutungane Papa Francisco yampaga ubutumwa bwo kuba umwepiskopi wa Kibungo. Noneho ejo bundi rero tariki 19 z'ukwa 11 2018 nyiri ubutungane Papa Francisco nanone mu butumwa bwo kuza kuyobora kuba umwepiskopi wa Arkidiocese ya Kigali. Bivuze ko muri 90 aribwo mwaje guhabwa ubusaseridoti. Byari nk'akadomo nabwo ngo gashyizwe ku rugendo rurerure harimo mazemo mwiga mu maseminari atandukanye. Mu by'ukuri niki cyatumye ufata icyemezo cyo kwiha Imana? Ese kugifata ubwacyo cyari icyemezo cyoroshye kuri mwebwe? Nuko numvaga Imana nyikesha byinshi, nkumva gukorera Imana mu mbaraga mfite n'impano yampaye, kuba bikorera nabikoresha gukorera Imana no kwihereza. Nkabona rero ari nabwo buryo bwo kugirira n'akamaro abandi, kuko gukunda Imana no kwikorera muri bagenzi banjye bituma nshobora kubagirira akamaro, serivisi, ariko kandi n'Imana. Ibi rero nibyo byatumye mu byo nazirikanaga nifuzaga byinshi ngenda ncayura hasigarana icyo ngicyo. Iyo ntaza kuba padiri nari kuba muganga, nacyo ni ikintu nabonaga nawe ari umwuga ufitiye abandi akamaro, kuramira ubuzima. Ku buryo rero numva nka padiri mba ndi muganga w'ubuzima bwa roho, nk'uko no kujijura abandi nabyo ari ikintu nakundaga kandi kindi ku mutima, kwigisha abandi icyo ubumenyi mfite nkaba nabusangiza abandi. Nabyo padiri arabihuza, nka muganga wa roho, ubuzima bwa roho,
kandi unajijura abandi mu by'Imana, no kugira ngo abato bagire umurongo uhamye w'ubuzima ushobora gutuma bavamo abantu b'ingirakamaro, abagabo n'abagore b'ingirakamaro, aho kuba ibibazo ku miryango no ku gihugu bakaba ibisubizo. Uti rero ese byari byoroshye? Ntabwo byari byoroshye. Kw'Imana ntabwo byoroshye. Hari igihe umuntu yacikaga intege akaba yatekereza n'ibindi, ariko umutima ukagaruka uti se ibyo bindi byakuganisha hehe? Ntabwo biba byoroshye, ariko nanone iyo uzirikanye ko umuntu turi hano ariko ubuzima bunakomeza, ko ubuzima bw'umuntu ntabwo ari ubw'ihene cyangwa ubw'inka bugarukira hano. Ubuzima bw'umuntu burakomeza no hakurya y'ubu buzima. Ibyo rero hari nuko gukorera ijuru, hari nuko kwiteganyiriza no mu buzima bw'iteka, bikabihuza ari nuko umuntu haba muri ubu buzima agira akamaro, ariko kandi binakomeza uko kwemera rero niko gutuma n'umuntu ashobora gukomera kuri uwo muhamagaro we wo kw'Imana, nubwo ahura n'ibigeragezo byinshi, abamuca intege cyangwa se guhura n'ibibazo. Mu muryango wawe ho babyakiriye batubabwira ko wafashe icyemezo cyo kwiha Imana? Ababyeyi banjye bo ntabwo bigeze bakirwanya, barambwiraga bati niba wumva ari wo muhamagara Imana iguhamagaramo ni byiza, komeza. Ariko hari abandi bene wacu n'abandi bo mu miryango n'inshuti bo bavugaga bati ibyo ntabwo ari byo, ukwiye kwiga ugakorera amafaranga ugafasha iwanyu, ukwiye gushaka kubaka urugo ukabyara, cyane cyane noneho aho haziye jenoside abantu bagapfa bagashira, imiryango igasigara ari hariya zimye burundu, hari kamwe cyangwa tubiri. Bakavuga bati ntabwo ari byo. Ariko jyewe avuga nti Imana niyo igena. Kuba ndiho ntabwo ari uko hari icyo narushaga abandi, kandi no kubaka urugo ukabona n'urubyaro nk'uko babyifuza, Imana niyo igena. Hari n'abatababona, kandi ntabwo nka padiri uya Imana ntabwo ari jyewe ufite akamaro gakeya kurusha ko nashaka kubaka urugo, kuko mu kwiha Imana umuntu anafasha na benshi kurushaho, agira umuryango mugari kurusha uwe bwite, kuko bose bamwiyambaza. Amahame mugenderaho mu buzima bwanyu yanabafashije kugeza uyu munsi ni ayahe? Nk'abiri. Icya mbere gukunda Imana no kuyubaha. Icya kabiri ni uguharanira kugira akamaro abantu bagenzi banjye. Rero bigatuma nanga umugayo, bigatuma mparanira kugendera mu kuri n'urukundo. Uramutse ari bishoboka ko ushobora kugira inama Antoine Kambanda w'imyaka nk'irindwi-10, nihe nama wamugira? Namugira inama yo gukorera Imana. Ntabwo nicuza ko nahisemo iyi nzira. Nanone nsubiye inyuma kugira inama Kambanda, namubwira mu buzima bwe gukorera Imana no kugirira abandi, no guharanira kugirira abandi akamaro. Niki cyakubabaje mu buzima kurusha ibindi byose? Ikintu cyambabaje cyane ni jenoside yakorewe Abatutsi, aho napfushije igice kinini cy'umuryango hafi wose, noneho n'abavandimwe benshi n'inshuti, kandi bazira amaherere, ingengabitekerezo. Utavuga ngo ni urwango nk'urwango, ahubwo ni ingengabitekerezo ihembera urwango n'ubujiji, niko navuga. Icyagushimishije kurusha ibindi mu buzima bwose umaze kuri iyi si?
icyanshimishije ni umunsi ngera ku ntego yanjye yo kuba umusaseredoti, noneho mbuhabwa na nyir'ubutungane papa n'ababyeyi banjye bari bafite umugisha wo guhabwa ukarisitiya ntagatifu na nyir'ubutungane mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri. Baramperekeje ku ntebe ya papa. Inama ikomeye wagiriwe n'umuntu n'ubuzirikana ni iyihe? Banagiye mpura n'inama nyinshi z'abagiye bamfasha, ariko ikintu cya mbere ni kudahemuka, kuko ubuhemu ntabwo bujya buhita. Noneho rero haba kudahemukira Imana ariko no kudahemukira abavandimwe. Dusoza inama, wumva wagira urubyiruko rw'u Rwanda kuri uyu munsi bagenderaho mu mibereho yabo ya buri munsi ni iyihe? Mu rwego rw'ukwemera no kubaha Imana no kuyikunda, ariko binajyana kandi byubakiraho ubumuntu, ni uko umuntu yumva ko atabereyeho ubwe, ko abereyeho abandi. Ubuzima bwacu ntacyo bwabubuze. Umuntu ni nka ya mbuto mu Ivanjili atubwira ati imbuto itemeye guhuguta ngo yera izindi mbuto izakomeza kuba imwe. Urubyiruko rero kumva ko umuntu abereyeho abandi, urukundo nyakuri ni ukwibagirwa ukareba abandi. Ni rwo rugero Yezu Kristo aduha mu Ivanjili, kwitangira abandi no kubagirira akamaro. Ni iki kigufasha kuruhuka iyo uvuye mu mirimo itandukanye mwirirwa mukora ku munsi? Hari isengesho, hari kuganira no gusura inshuti, cyane cyane abantu bababaye badafite ubasura cyangwa ubavugisha. Ni umuziki n'umupira ndawukunda kuwureba. Turabashimiye rero ku kiganiro mwaduhaye. Murakoze.